Ubu tuvugana buri kantu, umuvandimwe ararekuwe, Satani aratsinzwe, Satani aratsinzwe, Satani aratsinzwe, ararekuwe. Bamenya ubu tuvugana buri kantu baramurekuye, ye kumureba. Yeee! Satani atsinzwe, Satani atsinzwe, Satani aratsinzwe we! Kabaye, kabaye, kabaye! Buri kantu ubu tuvugana baramurekwe, nk'uko mubyumviye mugenzi we ko arimwo arabivuga we. Yee! Buri kantu ararekuwe, ararekuwe, ararekuwe rwe ku Mana we! Satani we, Satani uratsinzwe we, Satani uratsinzwe we! Ye baba data we! Eh, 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 eh. Genda Satani, genda Satani, ni umugome, uri umugome, ariko nawe hari ahantu ujya ugera rwose nawe ugatsindwa. Mbega ibyishimo we, mbega ibyishimo we! Umva, umuntu iyo ubona iyi videwo ajya muri comment avuga ati: "Congratulation, buri kantu rwose araje." Abantu baramugambaniye ngo bamufungishe sha sha, abantu ni abagome we, abantu ni abagome we. Abantu ni abagome byatara, abantu ni abagome, ariko ubu tuvugana buri kantu araje, nk'uko buri nguni abivuze koko nibyo. Kandi nimugoroba hari umuntu yabivuze kuri Instagram, none koko birabaye, wagira ngo yari yabaye umupfumu uriya mutipe. Hey! Yega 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 we! Ubu tuvugana rero buri kantu araje, ariko nk'uko itangazo nyine risohotse ubu ngubu, ubu tuvugana, ni ukuvuga ngo nyine buri kantu nyine, ba bakobwa nyine bari bamufungishije, yabasabye imbabazi, abakobwa bamuha imbabazi. Ariko namwe mwa bakobwa mwe, namwe ibyanyu rwose, namwe ibyanyu ni ibintu bya danger, ariko ubwo mwamubabariye nta kibazo, buriya nawe arabibonye, nawe ntabwo azongera. Buri nguni rero, nimba ari buri kantu, buri kantu nawe rero ubwo ngubwo nawe rero, ni ukujya witwara, nubwo utamenya ngo biba byagenze bite, ariko ntabwo biba byoroshye. Ariko nyine ihangane, nubwo nyine ufunzwe, ariko sorry nyine, ihangane nyine. Abagabo nyine niko biba bimeze nyine, nta kundi, nta kundi nyine kabisa, byihanganire kabisa, uraje usange buri nguni yawe. Ariko nanjye nari narababaye we, nanjye nari narababaye ukuntu umuntu Sha abakobwa mwana bari intumwa zawe kabisa, ariko ihangane kabisa, ntabwo byoroshye, ariko ihangane. Kanongere mbashyiremo akandi ka video kuriya mutipe mwirebere. Wanjye ugenda uhinduka gake gake, birakura, sinamenya ubwenge bw'ubucakura ngo nzamenye ibiri inyuma. Ukuntu narakana keza ntaramenya ibyanyu uko bigenda, sinari nzi ko umwana yakubeshya akagucurika akakugira inzanga. Uyu mwanya n'umutima wanjye nabihariye akazi kanjye no gusenga, kubiri n'abigira abamarayika bakanshuka nyuma bakansiga. Uyu mwanya n'umutima wanjye nabihariye akazi kanjye no gusenga, kubiri n'abigira abamarayika bakanshuka nyuma bakansiga. I'm sorry, si ukukwanga, ni uruwadanye. Mwabyumviye rero ko nyine yarekuwe ubu tuvugana. Ubu noneho mu gitondo cyangwa ejo twavuga yuko ari mu maboko atari ayiwe, ariko ubu tuvugana ari mu maboko ye. Ubu yageze i Rwanda original, yageze i Rwanda original, ariko nyine mugerageze kwihangana buri kana we, buri nguni, buri nguni wamubaye hafi, ndizera ko atahita nyine wamubaye hafi kabisa. Imana iguhe umugisha kabisa, uri umuntu mwiza cyane, uri umuntu w'ingenzi cyane, n'abantu bagize uruhare kugira ngo abe yarekurwa, muri abantu b'agaciro cyane. Kandi ndizera ko n'Imana nayo rwose nayo yakubaye hafi. Imana yakubaye hafi, nanjye ntishimye aho ndi hose, nanjye nishimye buriya, nanjye rega buriya ndakwemera buri kantu. Kuri buriya nanjye ndakwemera cyane, nanjye ndakwemera cyane, ariko ndakwemera cyane, ariko ntabwo nkwemera nk'uko kurusha iwanyu akwemera. Iwanyu ni ukwemera cyane, njye ntabwo narusha iwanyu. Iwanyu ni ukwemera cyane, hagakurikiraho Imana, nanjye ngakurikira. Ariko nta kibazo, nta kibazo, nta kibazo rwose. Ihangane, ihangane, ibintu nizera ko byongera bikamera neza cyane. Nk'uko rwose twagukunda cyane, gukomeza twongere wongere dutemo amavideo ameze neza cyane bya hatari. Umwe rwose ntugire ikibazo, ubu ngubu uraza wongere ibintu bigende neza, ariko nta kibazo. Ariko nyine buriya nyine bari abakobwa nyine bakugishije ubwenge, buriya abakobwa bakugishije ubwenge nyine ntabwo uzongera kubatumira nyine ngo baze, n'abandi bose bajye baza uri menge, uri menge, uri tayari. Abakobwa buriya n'ubundi nk'ibisanzwe, n'ubundi ni ibiyobyabwenge mani, ibiyobyabwenge mani, ntabwo n'ubundi baraza bakagushuka, ariko nyine baba barimo bagushuka nyine, ni ibiyobyabwenge nyine nk'uko babivuze. Ariko nyine ubu Yesu nashimwe kubera yuko uje. Ubu tuvugana buri kantu, umuvandimwe ararekuwe, Satani aratsinzwe, Satani aratsinzwe, Satani aratsinzwe, ararekuwe, bamenya. Ubu tuvugana buri kantu baramurekuye, yeko murebe. Arangije barahamagara, bahamagara kuri polisi 112. Polisi irangije iritaba, bararanga ati turi hano na hano badufungiranye. Arangije polisi iraza ikomanga ku gipangu cya ba buri kantu, barangije basanga ni buri kantu ngo bafunguriye, kuko ngo babanje gukomanga inshuro nyinshi. Polisi ibanza gukomanga inshuro nyinshi buri kantu adafungura, kubera ko nkuko buri ngundi yabisobanuye ngo ahantu batuye, kubera ko ngo abantu bamaze kubimenya, kuhamenya, kandi bazi ko ari abasitari, hari igihe baza ngo bagakomanga ugasanga nyine donc bari kubakomangira nyine, ugasanga kujya gufungura nyine ntabwo babikozwa, bigasaba ko nyine nibuje ugomba kubanza ukabahamagara. So nibyo byabaye rero. Buri kantu polisi yarakomanze, abanza gutinda gakeya kujya gufungura, ariko abonye ko biri too much arangije ajya gufungura, nibwo bahise bamuta muri yombi, bamutegeka gufungurira aba bana b'abakobwa, barangije barataha. Nuko nguko byagenze, nuko byagenze. Ariko buri kantu nyuma y'aho abantu baravuze yarabamaranye iminsi 3, yarasanzwe abikora, yarasanzwe abafata ku ngufu, yarasanzwe ABCD. Ntekereza ko ariko kandi buri kantu arize ikintu cyitwa abakobwa ni ukukirinda, ikintu bita ubusambanyi ni ukukirinda. Si nawe gusa, n'abantu mu mageto, abasore mwirinde ibi bintu. Nta keza ko kwishora mu bintu by'ubusambanyi, ukuramo sida, ukuramo ibiki, ugasanga umuntu atwaye inda igihe cy'imburagihe, ugasanga umukobwa atewe inda, ugasanga umusore arasafarinze. Nk'uko mubibona rero, muri kubona ko rwose umuhungu wacu icyamamare cyacu, ubona ko rwose cyahatakaye, cyahasesekaye, cyasesekaye kabisa. Nongere mbashimire ko tumaze kugwiza abasubscribers 2000 ndetse n'abantu 128. Ndashaka ko tugerageza nabura tukagira nabura 3000. Muntu uribashe ku iyi video nigushimisha, wumva ko yagushimishije n'umutima wawe nama, wibuke gukora subscribe mu Cyongereza, mu Kinyarwanda, mu Kifaransa muvuge sabuni. Icya gatatu mukore no kunzogera kugira ngo ibiganiro nzajya mbasha gushisha kuri channel yitwa Murandaho TV, Bizajye bibasha kubageraho ku gihe. Nimara kugishyiraho gihita kikugeraho uri uwa mbere. Kandi nizere ko wakoze subscribe kuri iyi channel utaba uhombye. Mwibuke gukora subscribe ndetse na share ndetse na comment, hanyuma na like ntimuyibagirwe. Iyi video muyisharinge igere ku bantu benshi. Subscribe buriya ni ingenzi ku bantu baba batarazamuka, ziba ari ingenzi cyane, ziba ari ingenzi kabisa, muzajye muzikora. Mujye mudutera inkunga de, ni ukuri pe, muzajye mudutera inkunga. Murabona ko rwose tuba twibira ahantu mu byaro, turi kureba nyine, turi gukora ngo turebe ko natwe twazatera imbere. Ariko ndizere ko kubera Imana yacu igomba kuzabidufashamwo, natwe tukagira aho tuva tukagira aho tugera, tugatera intambwe muri makeya, tugakura nyine, tukajya dukora nyine ibintu nyine byiza, ibintu byiza atari nk'ibi ngibi nyine. Nk'ubu tuba turi kubikora nyine. Ndabizi nyine bitangira gakeya, ariko bikaza kugeraho dutangira nyine ari gakeya, ariko hari aho bizagira nyine bikaba birebire. Mwibuke gukora subscribe. Ciao ciao, ndabakunda cyane, umunsi mwiza cyane.